mureke mba uhamya butoya bwana sifiwe tuzamuri imana icyubahiro yeme no kumvira abahanuzi bayo ukuntu bigira imbaraga umunsi umwe nari kigali hari hakurya noneho ngomare nari mfite ikibazo gikomeye cyane nari mfite ideni nari narafashe amafaranga y'umuntu ideni ry'amafaranga menshi cyane noneho ngomare nari mfite ikibazo gikomeye cyane nari mfite ideni wewe uri mana yamana amina haleluya amina amina haleluya amina ha haleluya bwana sifiwe turashima imana kuko imana igize neza muri uyu mugoroba tukaba twongeye kubana kandi bwana sifiwe sana imana ihabwe icyubahiro yatugiriye neza ikatuyobora tukagera hano amahoro tugasanga namwe mwese muri amahoro imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro bwana sifiwe icya kabiri turashimira ikaze ryanyu abashumba duciye bugufi imbere ya ba bishop kandi nitorero ryose kubwo icyizere mwatugiriye n'agaciro mwaduhaye mukongera mukadutekerezaho imana yo mu ijuru ibaho umugisha hari abavuga butumwa benshi kandi byenda bafite amavuta ruta yacu ariko ikintu kiza kinyemeza neza ko imana ikihaye intekerezaho ni igihe abantu bantumiye bakantekerezaho bakantumira ntabisabye jewe ni ukuvuga ngo iyo abantu bagutekerejeho bakagutumira wowe utabisabye bakakugirira icyizere biba bivuze ko n'imana nayo ikigufitiye icyizere turabashimiye ku ikaze ryanyu imana yo mu ijuru ibaha umugisha kandi bagirire neza bwana sifiwe nazanye namwe ne data mutoni ni mazina yanje uriya musore reka tambuke hano numuvuga butumwa mu itorero rya Yerusalemu hariya Gidurayi yabonye afishe ejo ngo amare kuyibona arampamagara arambwira ngo uyu munsi ntugenda wenyine kubwiriza ko ndumva umutima uhawe umubwira ngo tujane ko murumva atagize neza yibi yabonye afishe gutya gusa ngo ayikubita amaso gutya yamamba amagara arambwira ngo turajana umoja tuje gutarama nta kindi kintu gaca tuzanye ayo niyo makuru ni igitarama tuzamura imana icyubahiro amen aracyari umusore ntarubaka ariko akunda gutarama cyane imana igumugisha papa naje muranzi nitwa Revera Mutoni Ruduganira sengera mu itorero rya Shama Revival Ministry Gidurayi 45 Imana ibaho umugisha cyane naje nongeye kubakira mu ijambo ry'Imana abari online baha badukurikirana ku migabane itandukanye tubahaye ikaze muri uyu mugoroba Imana ibaho umugisha dusangira ijambo ry'Imana n'abanyetorero mwese Imana ibaho umugisha dusangira ijambo ry'Imana reka dusome ijambo nitumara tubyineho niturangiza kubyina mbone gukomeza kubwiriza ijambo ry'Imana kuko nza numva ibitekerezo byanje bigiye kuri gahunda igihe mzinye kumva ubwenge bwanje neza bugiye kuri gahunda iyo mzinye umukunga kumva umutima wanje witse mu gitereko neza iyo mbashe gutambira Imana kubera ko gutambira Imana ntabwo ari siporo siporo tuba twaje gukora hano tubikora kubera ko Imana yatugiriye neza ikindi tubikora kubera ko iyo twibutsaho Imana yadukuye bituma dutambira Imana tukanezerwa ingoma za kabiri ibice 20 umurongo wa 21 kugeza kuri 22 ingoma za kabiri ibice 20 umurongo wa 21 kugeza kuri 22
nuko amaze kuja inama n'abantu ashiraho abo kuririmbira Uwiteka bagahimbaza ubwiza bwo gukiranuka kwe barangaje imbere y'ingabo bavuga bati nimuhimbaze Uwiteka kuko imbabazi ze zihora iteka ryose amen ngaho pa turanga umukunga haleluya
mana kwizerwa no kwiringirwa duhimbaje izina ryawe gera ryaduhaga akiza kavuye kuma Yesu Kristo w'i Nazareti zambo ryawe reka tubere umutuvura zambo ryawe ari bivugo ziza mu mitima zambo ryawe ari bisoko ziza muri uyu mwanya zambo ryawe rihembura ubugingo zambo ryawe ryongera rizure zambo ryawe ryongera rireme ibitareho biremeke mu izina rya Yesu Kristo kubwo ijambo ry'Imana wahoze kuva kera kose mugaragwa waguye kuvuga umwambika imbaraga zo bushize bw'amanga n'umunezero uva ku Mana data wa twese abagiye kumva ntibiye kumva gusa ahubwo bizana guhinduka biturutse mu bwingo mu izina rya Yesu amen amen ha atukuzo baba mu tuzamuri Imana icyubahiro twese hey Bwana sifiwe sana. Tugiye kuganira hejuru yo kuramya no guhimbaza. Bwana sifiwe sana. Turaganira hejuru yo kuramya no guhimbaza. Kuramya no guhimbaza bitsinda abanzi. Nico tugiye kuganiraho. Niyo topic y'umugoroba. Kuramya no guhimbaza gutsinda abanzi. Ngiye kubabwira umugabo witwa Yoshafati. Waramije imana akoresheje amagambo arindwi ibintu birahinduka kugira mugenzi we ngo uyu mugoro wabirahindura isura ha tuzamuri marche uko sawa mungu wangu mchana usiku wewe uko sawa tu safari ni ukuniacha Majaribuni umenishika mkono Uko sawa Mungu wangu mchana usiku wewe uko sawa tu Safari ni ukuniacha Majaribuni umenishika mkono Haleluya Haleluya Kuramya no guhimbaza Ntabwo ari kuririmba indirimbo zihuse cyangwa izitonze. Si kuririmba indirimbo za zindi zibanje kwitonda. Abaririmbyi bazabikora neza cyane. Bazabanza bakaririmba izitonze. Bamara bakatujana ahantu ngo ni muri Sebena. Eh? Bakatuza bakaza kutuzamura bakatugeza ahantu ngo ni muri Sebena mu ndirimbo zihuse cyane. Bamara akatubwira ngo aho hantu iyo tuhageze ibintu bizabi bizabicamu tuzamuri imana cyubahiro haleluya kuramya no guhimbaza sukuririmba indirimbo zihuse cyangwa zitonze kuramya no guhimbaza ni igikorwa cyose umuntu akora kivuye kundi bayo mutima bwana sefi kuko bibiliya iravuga ngo imana ntizinezezwa n'ibitambo n'amaturo ngo ahubwo izayishimira umutima umenetse bishatse kuvuga ngo Iyo umuntu akoze igikorwa kivuye kundi bayo umutima kirazamuka kanezeza Imana uko niko kuramya no guhimbaza Bwana sefiwe Bibiliya iravuga yavuze ngo uyu ni umugabo witwa Yoshafati watewe n'abanzi b'abamoni n'abamowabu ami wa Isiraheli umunsi umwe ategwa n'abanzi b'abamoni n'abamowabu Bibiliya iravuga ngo ategwa n'ubwoba ngo yihata gushaka uwiteka ariko uyu mugabo asa neza Bwana sifiwe sana yatewe n'abanzi kandi nawe yari umwami yari afite igisirikare gikomeye yari afite igipolisi gikomeye yari umwami ukomeye muri Isiraheli nawe yagombaga gufata igisirikare cye agafata igipolisi bakagenda bakaja kurwana n'abanzi ariko ngo agira ubwoba ngo yihata gushaka uwiteka ngo ategeka abayuda bose kwiyiriza ubusa arabwira ngo nimuze twiyiriza ubusa dushake mu maso h'Imana kugira ngo turebe ku Imana yo dutabara ikatugirira neza tuzamuri marcho hayo haleluya ngo arangize ikintu cya mbere yakoze aramye Imana akoresheje inzira zibiri kugira ngo zibashe gutsinda abanzi inzira ya mbere yakoresheje
yategetse abantu gushaka Imana arababwira ngo nimuze dushaka Imana turebe ku Imana yo turengera ikadukiza abanzi bacu ikintu cyakabiri yategetse abantu arababwira ngo nimuze dusenge dukoresheje inzira yo kwiyiriza ubusa namenye ko gusenga ari kimwe kwiyiriza ubusa ni ikindi bwana sifiwe ushobora gusenga ariko utiyiriza ubusa ntibikunde kuko Yesu yabibwiye abigishwa ayo asanze abigishwa baba basengera umuntu wari urwaye igicure ngo arangize baramusengera umunsi wose urira bafatira uwa kabiri Yesu araza ngo hagere baramubwira arababaza ati se uyu murwayi kwadakira kandi mwasenze bimeze gute bwana sifiwe sana abigishwa aramubwira ngo twagerageje uko dushoboye birananirana Yesu arababwira ngo bene uwo mudayimoni ngo ntakugwamo nikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa tuzamura Imana icyubahiro haleluya rero inzira yo kwiyo gusenga abantu biyirije ubusa habamwe imbaraga amasengesho yo kwiyiriza ubusa agira imbaraga zikomeye agira imbaraga zihindura ushobora gusenga wiyiriza ubusa ibintu bigahinduka Imana igakora bwana sifiwe Esther na Mordekai bamaze kumenya ko itegeko ry'umwami ryasohotse kuba iki cyenda by'igitabo cya Esther Bibiliya iravuga ngo itariki 13 z'ukwezi kwa gatatu kwitwa Adari ngo niyo tariki abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagomba kubagiraho ububasha ngo ariko birahinduka byahinduwe niki Esther amaze kumenya ko itegeko ryasohotse ategeka abayuda bose kuyiriza ubusa ngo biyiriza ubusa ibintu birahinduka bwira mugenzi wawe ngo birahinduka uyu mugoroba tuzamura Imana icyubahiro haleluya ngo basenge gucya biyirije ubusa gusa mwanya mutoya ibintu birahinduka abayuda bagombaga gupfa sibo bapfuye hapfa Hamani n'abantu biwe bose kubera imbaraga zo gusenga no kwiyiriza ubusa Yoshafati ngo ategeka abantu gusenga ngo batangire gusenga no kwiyiriza ubusa bwana sifiwe sana ategetse abantu gusenga Imana irumva ibagirira neza bwana sifiwe sana icyo ni ikintu cya mbere Yoshafati yakoze aramye Imana akoresheje izo nzira zibiri inzira ya mbere yakoresheje ni ugushaka Imana Imana buriya baza bayishaka naratangaye ubu nyine turi mu kubwira abantu ngo gushaka ifaranga ni byiza cyane kandi abantu bagomba kuzishaka pe ariko turi mu kubwira abantu nyabuna ni muze mu materaniro dushaka Imana ya Isiraheli niyi tubeshejeho muri iki gihugu niyi ziturisha niyi zitwambika niyo izi twishurira no mazu y'abanyakenya amazu y'abanyakenya inzu urimo tuzu yishurirwa no sponsor ufite uzu yishurirwa ni Imana ya Isiraheli kubera ku Imana niyi tubeshejeho muri iki gihugu twabwira abantu ngo ni muze dushake maso y'Imana kugira ngo turebe ku Imana itugirira neza abantu babaye busy bwana sifiwe sana abantu babaye busy ubu nyine abantu bari busy abantu barahuze tibaha bamenya ubushake bw'Imana bwana sifiwe sana icyo ni ikintu cya mbere Yoshafati yakoze aramye Imana muri ubwo buryo bwo gusenga no kwiyiriza ubusa Imana ikora ibitangaza icya kabiri yakoze bwana sifiwe sana icya kabiri Yoshafati yakoze yibukije Imana isezerano yagiranye na Salomo ku murongo wa 20 muri iki gice cy'ingoma twasomye umurongo w'icyenda kugeza ku 10 ngo bahaye basenga bibutse Imana isezerano babwira Imana ngo mana waravuze ngo Imana yaravuze ngo nindamuka nk'inzijo imvura ntigwe ngateza inzige mu gihugu ngateza mugiga ngateza abanzi mu gihugu ariko abantu banje bitiriwe izina ryanje ngo nibapfukama bagasenga bagashaka mu maso hanje ngo nzumva ndi mwinjuru ngo mbakize kandi mbakirize igihugu tuzamura Imana icyubahiro haleluya isezerano rizagishuzwa Imana iguha isezerano tugomba kuryama gusa ngo wirorose ikirengeti ngo rizosohoza ngo rizosohora gusa gutya utagishuje isezerano rimeze nka kwa kundi k'umuntu wahinze umurima riza ribagarigwa rizagihuhigwa kugeza neza neza risohoye kandi ribagarirwa mu buhe buryo ribagarirwa mu buryo bwo gusenga
Yoshafati yibutse Imana isezerano yagiranye na Salomo amaze kuba ku rusengero rw'Imana. Aramubwira ngo abwira Imana ngo Mana wibuke ko wabwiye umugaragu wawe Salomo. Uramubwira ngo nindamuka nk'inzi ijuru. Je w'Imana ngashiraho ingufu. Kandi hari ikintu cyantangaje. Bibiliya izivuga ngo iyi kinze ntawuzi ukingura. Iyi kinguye nta muntu uzubasha kugira gute gukingura. Bwana sifiwe. Imana iravuga ngo nindamuka nk'inzi ijuru. Imvura ntigwe ngateza mugiga. Ngateza ibyago ngateza abanzi nkuko mba bateje ngo ariko abantu baje bitiriwe izina ryanje kuko twaje hano mu rusengero ngo nidupfukama tugasenga tukareka ingeso zacu mbi tugashaka amaso y'Imana ngo izumva iri mu ijuru ngo idukize kandi dukirize igihugu. Bwana sifiwe sana. Amasezerano ufite sinzi nibuze uyishuza Imana. Bwana sifiwe. Isezerano rya mbere dufite n'iryo kuja mu ijuru. Bwana sifiwe. Dufite isezerano ko Yesu yapfuye akazuka azongera kandi agaruke kudutwara. Iryo ni ryo sezerano rya mbere dufite. Tukagira andi masezerano Imana yaduhaye yo guhindurirwa amateka yo kwagurirwa imbago ayo ngayo kugira ngo uyagereho ntiwoyageraho usinziriye ntiwoyageraho uryamye. Amasezerano azabagarikwa. Amasezerano azayishuzwa. Tuzamure Imana icyubahiro. Haleluya! Amasezerano y'Imana yacu ntabwahinduka nubwaburizwamo iya yatanze ihori ihagaze iya yatanze ihori ihagaze ntiyabeshe Sara mu busaza yarabisohoye imuha Isaka bivuga ngo zahora gusetsa bivuga ngo zahora ngusetsa umva we uvuga ko ntasezerano we ugira kandi Imana ivuga ngusaba umutwe utarumurizo ngusaba umutwe utarumurizo wibuke Yosefu ibyo yabwiwe zarasohoye nubwo zaciyemo kwa Potifari ntibyabujije kwa Potifari ntibyabujije. Nimugira gute atukuza baba mama gira cyo tange haleluya. Amasezerano y'abasore mu izina rya Yesu. Tuzamure Imana ntange haleluya zirindwi zibohora amasezerano yawe mu izina rya Yesu. Amasezerano yawe yose abohoke muri uyu mugoroba. Impamvu twaje gutarama aha ni ukugira ngo ibintu bisinguke bihoke. Haleluya. Ibyari bikugoye byose bihagarare mu izina rya Yesu. Amen. Gira gute tugiye gutangara ya kanefu. Vuga ngo kanefu. Kanefu. Gira gute. Amasezerano yawe yose Imana yaguhaye asohore muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu. Amasezerano yose uko Imana yatanga yakomeje n'amaraso y'umwami wacu Yesu. Isi n'ibizabaho ijoro rikabaho uwizera azabona ayo masezerano. Isi n'ibizabaho ijuru rikabaho uwizera azabona ayo masezerano. Haleluya! Haleluya! Ngo bibutse Imana isezerano. Imana iramanuka iravuga ngo Bibiliya iravuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshe si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no kubikora izabikora. Bwana sifiwe sana. Icya gatatu binjiye mu cyifuzo bari bafite. Bwana sifiwe sana. Yehoshafati yabwiye abantu ngo mureke twinjire mu cyifuzo dufite ku murongo wa 20 ibice 20 umurongo wa 10 haravuga ngo Yehoshafati arasenga
aravuga ngo Uwiteka Mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo si wowe yo mu ijuru yirukanye abanzi bacu b'Abanyisiraheli ukabaha iki gihugu ari cyo gakondo yawe aravuga ngo none Mana we dore dutewe n'abanzi b'Abamoni n'Abamowabu ariko tubuze uko tugira ariko ni wowe duhanze amaso kuko mu kuboko kwawe Mana hari imbaraga n'ububasha zotuma udutsindira abanzi ukatugirira neza tuzamura Imana icyubahiro haleluya ngo basenge iryo sengesho Bwana sifiwe sana ariko gusenga ni kwisi kundi iryo sengesho mu buzima bwanje bwose Yoshafati aravuga ngo tubuze uko tugira data we ngo ariko ni wowe duhanze amaso kuko mu kuboko kwawe hari imbaraga n'ububasha zotuma udutabara ukatugirira neza ukadukiza abanzi Tuzamuri Imana icyubahiro Mana ya Iburahimu Mana ya Isaka Mana ya Yakobo we Uri Mana ya Mana We uri Mana ya Mana Amina haleluya Amina Amina haleluya Amina Haleluya Tavuri jangombe, tavuri jamingi, turi nyamurima, urimana, yamana, we urimana, yamana, amina, amina, haleluya, oh, amina. Ha! Hallelujah! Mana ya mutoni, muwitaro se ashika, tena rakubonye Yoshafati aravuga ngo tubuze uko tugira ariko ni wowe duhanze amaso kuko mu kuboko kwawe hari imbaraga n'ububasha zotuma udutsindira abanzi ukatugirira neza Bwana sefiwe ngo muri uwo mwanya w'abasenga ikintu cya kane ariko nzanezezwa n'umwuka we ariko umwuka wera w'Imana bavuga ko bitamo gasirimba papa kubitamo gasirimba muri marcho bayo haleluya icakane ngo bahabasenga gucya ngo bahabasenga umwuka ngo abaha strategy y'ubujye bagomba kugwana urugamba tuvuge ngo amen babasenga ngo umwuka aramanuka amanukira umugabo umwe muri bo witwa Hazayeli ngo umugabo umwuka wera muzaho ngo muze harababwira naratanga ikintu cy'ambere umwuka wera azatanga azatanga ihumure Atangi vzishi mucimbo chamarira yara a mucimbo churuku oh uoniwe utumagira nuka mieshezwe no kwizera hey umwuka wera satangi humure umwuka wera ngo yamababwira ngo yemwe yewe mwami Yoshafati Namwe bayuda mwese muteraniye hangaha nimwumva ko Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuze Imana iravuze ngo nimuhumure ntimutinye kuko urugamba atari urwanyu ejo muzazamuka umusozi nimumara kuzamuka umusozi Bwana sifiwe sana ejo muzazamuka umusozi nimurangiza kuzamuka umusozi ntimuzarwane ntimuzafata inkota ngo murwane ntimuzafata imbunda ngo murase Oyaye ntimuzabikore kabisa ariko umwuka wera ni mwisa Paulo yaravuze ngo Imana yemeye gukirisha abayizera ibipfu by'ibwirizwa kugira ngo ikoze isoni ibinyembaraga Bwana sifiwe Amen umwuka yamabwira ngo ni muhumure
ngo nimumara kugera ku musozi nimumara kugera ku musozi amazi imana ngo ibabwire ikintu bagomba gukora bwana sefiwe ngo bagere ku musozi neza bamaze kugera ku musozi bamaze gutekana Yoshafati arababwira ngo nimwumve mbabwire mwa bagabo uko umwuka wera avuze kandi icyakabiri umwuka wera avuze icyagatandatu umwuka wera avuze umwuka wera aravuze ngo mwumvire uwiteka imana yanyu mwumvire n'abahanuzi bayo ngo mubone kugubwa neza bwana sivyo sana ikintu kiza kitunanira mu buzima n'ukumvira imana ariko iyo twumviye imana tukumvira n'abahanuzi bayo tubasha gukira tuvuge ngo amen arabwira ngo mwumvire uwiteka imana yanyu mwumvira n'abahanuzi bayo kugira ngo mubone kugubwa neza mureke mba uhamya butoya bwana sivyo tuzamura imana icyubahiro yemwe reka mba uhamya butoya tukiri kuri iyi point yo kumvira uwiteka imana no kumvira abahanuzi bayo ukuntu bigira imbaraga umunsi umwe nari Kigali hari hakurya noneho ngomare nari mfite ikibazo gikomeye cyane nari mfite ideni nari narafashe amafaranga y'umuntu ideni ry'amafaranga menshi cyane ndi mu ideni ry'amafaranga y'umuntu menshi ibihumbi magana ya magana atanu kandi ibihumbi magana atanu byari byinshi cyane hari hakurya noneho akaba amafaranga yo kubyara noneho ngo ya mafaranga agakomeza akabyara ko murategera yemwe mwumva imbaraga z'imana ziba mu kumvira imana no kumvira abahanuzi bayo nimubwire gutya noneho ndagenda umutima urambwira ngo nje mu mujyi kwa rubangura ngo nje mu bavunjayi nje gushaka kuko nari nayabuze kabisa ayo mafaranga ngo nje gushaka abantu bene aba ngaba bavunja amafaranga bankabe amafaranga kugira ngo mbe nishyure iryo deni nanone nzongere kandi nshaka yandi nishyure abo ngabo kuko abantu bari bamereye nabi nama ngenda no kwa rubangura ngo ngere kwa rubangura gucya ngeze mu mujyi wa Kigali hagati gucya ngo ngere mu mujyi wa Kigali hagati gucya ngiye kwinjira neza muri biko ariya ku maforex y'abavunjayi ngo nje kwinjira gucya ariko imana ni nziza bwira mugenzi wawe ngo imana ni nziza Uko sawa Mungu wangu mchana usiku wewe uko sawa tu Safari ni ukuniacha majaribu ni umenishika mkono Kuri iyo ndirimbo kunda hantu bavuga ngo umeniandalia Meza mbele ya watesi wangu Umenipaka mafuta Kichwani mwangu umeniremu Ngongera gucya neza neza ngeze ku muryango gucya wabavunjayi gucya ngiye kwinjira gucya Umwuka wera yamanyongorera yamambwira ngo va muri uwo mujyi wa Kigali va muri uwo mujyi wa Kigali va muri aya mabiro y'abavunjayi sohoka wa mutega imodoka uje ku musozi muri mera neza vuga ngo ku musozi ariko ku musozi ni hese va ho ngaho vuba vuba wama wirukanka uje ku musozi nugera ku musozi gutye urahura n'igisubizo bwana sivyo amen nama va mu mujyi nama tega imodoka nama niruka ku musozi neza muri mera neza gutya ndahageze ngo mpagere ngongere muri mera neza noneho umutima urambwira ngo nje gusenga nimara kuja gusenga ngireyo iminsi itatu y'amafungo kugira ngo nsengere icyo kintu gikugweho murumva kitari kiremereye ariko imana igira neza ngongere ku musozi gutya ntibutse muri mera neza mera neza wari umusozi munini wageze usengerwaho n'abantu benshi batandukanye abavuye ku gisenya bavuye icyanguga bavuye hehe ahantu hose ngo mpagere gutya haba gutuntu tutwobo abantu bageze asengeramwo noneho ngo ngere mukobo gutya namavuga ngo mana ndagushimiye ko ngeze kuri uyu musozi ahasigaye uranze umbabarira ibyaha byanje n'ibicumuro amaraso yawe anyeza atunganye mu izina rya Yesu
ahasigaye mfite iminsi itatu hano kandi ikibazo kinzanye niririya deni ubashe kungirira neza tuzamuri mari cyubahiro ha he atukuza baba meme icyo nicyo kibazo kindemereye ariko nari mfite nibindi byinshi bishamikiyeho none ngo mpagere ngeze kuri wa musozi mfite iminsi itatu y'amafungo nyuma y'iminota nk'itanu gutyo hamahaza umugabo w'umunyarwanda w'umuhanuzi yamaza ngo ashike yamantibukaho gutya yamambwira ngo bite ndine sawa umeze neza na amahoro uranzi wa mugabo we pi sinkusi we uranzi pi habe nabukeye yamambwira ngo umva nkubwira amakuru yawe yesu arambwiye ngo wagiye mu mugi gushaka ifaranga urazibura aho none umwuka wera aravuze ngo ifaranga tuzibona ubunyine umwuka wera aravuze ngo wamusubira yutahe ureke kumara ino minsi 3 ku musozi imana yakumvise ukiri mu mugi ukija gukomanga mu ba echangere ukija gukomanga mu ba echangere mu bavunjayi umwuka wera yakubonye aravuga ngo vaho ngaho uze hano ku musozi niho hari igisubizo cyawe none ga wewe genda utahe amutaha numara gutaha nubwo ari muhira gutya ikikwereka kuko ibi bintu ngubwi yari byo kuri utahe nugera mu rugo hari umuntu uguhamagara uwo muntu ndaguha amafaranga arakubwira amakuru meza gusa unezegwe useke uhere umeregwe neza gusa akubwiye amakuru meza ifaranga uzazibona nyuma y'icyumweru kimwe ubari iminsi irindwi nyuma y'iyo minsi irindwi hari umuntu uzoguhamagara mu mugi kandi uwo muntu ni umukire mbonye guhamagaye ku kazi kiwe ngo ugere ku kazi kiwe gutya yama kwinjiza mu modokari yiwe mbona guhaye envelope ingana nk'uku yuzuye ifaranga none ikimenyetso kubwira ko ibyo bintu ari byo kuri genda nugera mu rugo hari umuntu uguhamagara kubwira amakuru meza nurangiza utegereze igisubizo cy'Imana nimugira gutya Bwana sifiwe sana. Amen. Ngo ndangize turi ku ijambo rivuga ngo kumvira Uwiteka Imana n'abahanuzi bayo kugira ngo mugubwe neza. Ngo ndangize nama numvira bazabinda mbwiye. Nama vuga ngo Mana ndagushimiye kuko ungiriye neza kuri umusose. Kababonye igisubizo cawe hasigaye ndatashe nize icyo mbwiye. Nama manuka ndataha ngera mu rugo barancumbira umutsima ndariye ngo mare kurya mba ngo wihirika gutya ku gitanda ngo nirike ku gitanda gutya nama numva telefone ya WhatsApp message ya WhatsApp gutya message ya WhatsApp ndasomye ngo mare gusoma nsanga nundi mugore twageza dusengana ngo ni nyandegeya uwo mugore yagiye muri Canada ni hari ubunyine none ngo amara aranyandikira arambwira ngo twageza tujana ku musozi n'uwo mugore aranyandikira arambwira ico gihe yaragituye mu Rwanda arambwira ngo ariko ngo bite muto tenisaho uziko nari njyamye ubunyine ngo njyame gucya nama mbona ko umuntu yamaze yamambwira mu nzozi ngo ikibazo wari ufite cyari kiremereye ubuzima bwawe imana igikuyeho nama vuga ngo ariko ndatangaye nuko kw'imana ikimenyetso neza cya wa muhanuzi kiratimiye neza kiruzuye aya niyo makuru meza yari kambwira nama mzuka vuba hari igitaramo muri alarume ahantu bageza bita ngo ni mu Kanogo nama mzuka vuba nama nirukankaje mu gitaramo kugira ngo nje gushima imana tuzamura imana cyo haleluya haleluya